munsi nenda gushimira papayi rwose. Papayi uretse kuba data, papayi tweretse icyo bita kumuga. Cyo papayi. Papayi nenda kugushimira ko ibyo ukoze bidakorwa abagabo bose. Ntago ari ukuvuga ngo urubatse, ntago ari ukuvuga ngo ahusitse. Imana icyo yaguhaye ikitahaye abandi ikaguha umutima gukunda abantu ukagira n'inshuti. Njye mu nshuti zawe, inshuti yanjye ngira nk'inshuti yanjye ntaranaganira nayo ariko nkamukunda gusa. Nkunda ankundamira, ndagukunda rwose. Haguruka abantu bakureba. Uri anko wanjye ariko ndagukunda koko. Data akureba nk'intangarugero. Ndenda no gushima mami. Mami wihanganiye dadi atandika kubaka, turinda turangiza. Hari aho byashyikaga n'ibitabo byabuze ku ishuri kuko amashuri twigiraho itiza amasiti. Iyo bagusabye ikintu ufite kugitanga, mama akabitanga atabwiye dadi kuko yabagaze ibyo acamo. Ndagushimira mami kuko watubereye umubyeyi wa dadi. Byari byananiranye, ubana natwe mpaka kuri school fees yakishyura adakoze shopping ukayikora. Ndagushimira cy'abahungu. Cy'abahungu uri mukuru wanjye. Akunda gushimira kuko papa akureba nk'umuntu mukuru w'ubungubu bisitse. Cy'abahungu iyo ngiri nka mbanyiguhaye. Ariko papa yarayimaye. Cy'abahungu mwaye inka. Ndagukunda mana. Mana yanjye. Hano urebe urugo rw'imbabazi. Fade. Ubuza kakarijwe nuko bagahaye inka. Komereza rata bose. Komereze. Mana ishimwe. Murebe muri kamera neza barebe ukuntu umuriro. Mana ishimwe. Amazina yanjye nitwa Kwikiriza Arani. Ndenda gushimira abantu batanu. Wa mbere ni papa, wa kabiri ni mama, wa gatatu na Sani Kajwiga, wa kane ni Anko Ndamira, wa gatanu cy'abahungu mukuru wanjye. Papayi njye simfite byinshi namuvugaho kubera yuko ni byinshi bibayeho. Papa akamagara inyuma nk'umuhungu we. Ukuri gusigaye ari ukuri. Umuryango ni abantu bavutse bitonda ariko ni njyewe urimo w'umusazi kandi ukubagana cyane ariko arabyihanganira. Papayi njye simfite inka ngo nayimuha ariko mfite ikintu kimwe kizamunezeza. Yes. Ndizera yuko ninjya ku ishuri nkiga namuzaniye diguri nziza kazanezerwa kandi papa yende ndakwizeza ndenda kuyizana. Good. Anti nenda gushima cyane. Nagiye ku ishuri cyangwa ku ishuri aho narindi ni ibintu biba bitoroshye. Guhamagara papa umwe biradukomerera iyo ufite icyo ukeneye. Ariko ndashima Imana yuko mama yambereyeho cyane. Sinzi ukuntu namushima. Ariko nawe ndizera ninzana diguri azaba yambaye. Navuze yuko wa gatatu ari Nasani Kajwiga. Nasani niba uzi buriya iyo umuntu yiga aba afite umuntu umutera inkunga yo kwiga. Sinzi amashuri Nasani yize ariko buriya mu bintu byo akora niyo anganiriye numva nakeneye kuba nashwaza Nasani. Niganye na mukobwa we akajya aza akadusura kuko papa ni wa muntu wajya kuza akadusura akakubaza ngo urifuza iki niyo wambwira ibidakwiriye arabiguhereza.
nasana kaza kukubwira ngo ari kiga aha naha naha nazakora iki azagufasha nasana ijambo zarisubira mu noko nambara na degree kandi bibare bibare cyane uwa kane yari ankondamira ankondamira ni anko nkunda kaninya nje niyo ngiye kumuhamagara njyana n'imisi ibiri ntekereza iyo ndumubwire akenshi nka natinya ahubwo ngavugana n'abahungu be kubera yuko ni umuntu witegereje cyane ushobora kumubwira ijambo nkanjye ndirebeye bugufi kandi wakarirebera kure urumva kandi ngatinya gushwara imbere ye ariko ngamushimira yuko mu bantu bagifashije papa anko ndamira aramufashije cyane kandi akamukira inkunga anko ndagushimiye cyane cyane kandi Imana ikongera umugisha hanyuma mundeke mvugeho byinshi kuri cy'abahungu cy'abahungu bamaye bikeya ngiye kubinyuza muri Samare cy'abahungu ni mukuru wanjye cy'abahungu ni umuntu wize cyane kandi naho turi mu mashuri kuri iyi saha turiga kugira ngo dushyike ku byasiteho yize ubuganga niga business ariko kuri iyi saha ibyo akora ari muri business n'ubuganga nkareba yuko ibyo atigiye abikora kundusha ariko noneho nkarwana kugira ngo nige nkore iki nanjye mushyikeho cy'abahungu ndagushimye kubarura modo mu kazi Imana ishimwe nibyo ibigambo yanjye nibyo Imana ibamere umugisha uyu mwana yarize neza ndeba arasa n'akawaga utazongera kuja gatuba neza Imana ishimwe amazina nita Brian Byaranga nije guriza bwa data ndashimye Imana cyane ku rw'uyu munsi sinu uyu munsi cyane ariko rero mbe igihe cyose cyane nanirwa kuvuga kuri data na mama kambareke nta kintu kimbabaza pe nzi gutanga speech ariko yari congregation irimo data na mama irananira hari abasore twiganye hariya baranze ariko irananira cyane papa we warakuze cyane kutwubakira mu rugo aho twita mu rugo aho tutatinya kugira uwo tubwira ko ari mu rugo ariko ibyo ngibyo bisize uruhande njyewe ninjya kuvuga ku nshuti za data kuvuga ni runaka cyangwa runaka papa utamukunda hari abamukunda cyane ariko nawe hari abo yashazemo gukunda hari abamukunda bishyura uko bamukunda ariko hari abo yikundira we nkawe nabonye amagambo kazungu yavuze ngo papayi sinayasubiramo ariko nibuka kazungu ukuntu yakundaga Juni reka ngarukeho umva dokita kurira ko ari umuti warize ugakira rero icyo navugaga papayi cyane miki yavuze ngo twavuze ngo twamubwiye ko tutenda kuvuga kuko tudafite inka ariko twebwe nk'abana bawe twishatsemo inka kera turayirundanya buhoro buhoro ngira ngo inka yawe uzabyuka uyisange mu rugo kuko angana iwacu kandi turahazi uzabyuka uyisange mu rugo Imana ishimwe hendera amazina ni mikandamira ni umwuzukuru w'abagabo Simeoni
nanjye ndashimira Imana ku bw'uyu munsi mwiza wa Uncle Boss. Aho uzabyukuyisanga hano mu mahoro. Ibintu icyo mbanza gushima, nabanje gushima Imana. Icya kabiri, it's okay. Icya kabiri, ndashima Daddy. Daddy wibare. Muri barumuna ba Daddy, hari Gategaya, hari Uncle Boss, Baguma, na Ibu njyewe n'ubunzi. Ariko Uncle Boss, Daddy aragukunda. Amaze iminsi ambwira ati ndashaka kugira ngo ujye kwa Boss, wamara icyumweru, wamara iminsi ingahe umufashe imirimo. Nonese imirimo y'ubu ngubu y'ubukwe ibintu byabaye bya kizungu ndajya kumufasha iki? Ati njyewe ntabwo buri icyo umufasha. Naje ku mugoroba nyinjiro turi aha ngaha tujya muri iyi mirimo ndeba utenda kuryama ziba ziba mushanje urangije arambwira ati wowe ujye muri iyo mirimo nuruha uze umbyutse ni nyakubyutse igihe kiragera isaha icyenda n'igicuro urabyuka ati turajya gukora iki muri make tuguma twicaye ibyutsa n'abageni tugumaho ariko numva mu mutima wanjye numva nashobora no gusinziraho na gake kubera ubwo urukundo mukunda mugiye nendera anko yanganira nka murumu nawe ubana yanshimiye abasaza abantu nka batatu nangwa bane barimo umusaza bita Munyakazi na Muhanga na Jime wenda mureba hariya bari abo bagiye emerera Jime Jime na Kobwa ni mwibare ibyo mukorera Uncle Boss. Uyu ni umuhungu wa Minister Rwanda. Okay. Muri make ndadimba numva wamuze neza cyane. Inka narakubwiye ni wowe uzajya utanga inka, nanjye ibintu nzajya nyikoresha imbaraga. Kubera imyaka yanjye iranyemereye kuba nyikora, igihe cyo kuzitanga nanjye cyanjye kiriyo. Igihe shyika uzaba uzitanga. Kiriyo. Ariko Uncle Boss na GDC turabakunda. Nayo Leta ari ahangaha. Na Jane Mukunzi, hagarara Jane. Ngira ngo urabareba n'abandi bashoboye guherekeza Daddy, Imana ibagirire neza cyane. Haguruka mukuru wanjye mwisi ijya ari he? Mwisi ijya wibare nawe Daddy kujya guhamagara akakwiyumvamo cyane ukamuvuga neza ukamukorera buri kimwe. Imana ibagirire neza. Okay. My God. Nsigaje Judith na Boss. Judith nyemera nkwakire. Abana baravuze ngo uzajya kujya gusanga inka izapfumura hariya padok ikaza mu rugo, iyo niyo nka bazaba guhana. Iyo uzasanga yapfumuye iri hariya, iyo niyo nka yawe. Shazagiye diya. Magambo abiri yonyine uhagaze nawe, hanyuma umuhereze microphone. Amazina ni Nakiza, nje hano gushimira Auntie cyane, ndagukunda. Nyamabwira ngo ntabwo abantu bose bakwiye kurira hagati y'abantu. Papayi, ndagukunda cyane. Papayi, ubwo ndaha ndashima cyane cyane papayi. Nize ubwenge mbiyaringe. Ubwenge ndaha papayi arambaza atakusuwe wiziki. Papayi ko nize amashanyarazi. Papayi aravuga ati, ngiye guhamagara umuntu azaguha akazi. Papayi ahamagara Imereta Mukasa. Papayi ndagukunda. Imereta ariko yambwiye ntabwo ashoboye kuza. Navuganye nawe ejo. N'ejo bundi arambwiye ati byanze. Ati ndenda kujya saa sita ariko sindi bushobore. Ariko ndagushima cyane cyane. Ndashimira Brian. Brian nimburukure. Brian ndagushima. Brian sinzi ukuntu nabivuga, ndakureba kamvuge nka musaza wanjye cyane, ariko nibyo nenda kuvuga. Bamuhereza akazenda, muhereza akazenda. Abantu bagira amarira ni abantu beza. None shimwe cyane. Nanezerewe, sinzi ukuntu nabivuga. Nanezerewe cyane. Gidisi gato, ndareba nawe. Meze nka cya gihe mu kanya gashize.
hari umuntu wataye ibishumuruzo by'imwaka agira imana mwe yataye ibishumuruzo bya piki nubibona umutabare kuko piki babazi rokinze so sinzi niba ari buyiterure niba ari bubigenza ati nuza kubibona ibyo bishumuruzo menye ngo nibyarutabaye ikiza yabitaye yari yambwiye ngo navuga ko ari we ariko ni we so muze kubimuhagira ndetse ndakwakiriye mana hawe icyubahiro ndashima abantu bose binanga ndashima nasane cyane nubwo utaramenya ariko ndagukunda kubera yuko ujya inama nziza kandi uyobora n'abantu uvuga amagambo meza utariganya abantu cyangwa ubabeshye iyo udakunda umuntu nyine ushobora kunabivuga buhoro ariko akabimenya imana ishimwe kandi niyo umukunda ubivuga buhoro ariko nabwo bikamenyekana imana ishimwe cyane nshimye abantu bose ba mungu nshimye ikanisa yacu nshimye pasita wacu pasita patrice niba agihari imana ishimwe cyane nshimye abagore b'inaha ndagushima pasita ndagukunda kubera yuko umugisha wose ujya udusengeramo ufite umwanya munini ku mugisha wadusengeye imana ishimwe cyane ndashima abagore b'inaha ndashima abagore b'inaha n'abarwanashyaka n'abagore n'abagore bafatanya n'abagore sinzi ukuntu nabivuga n'abagore b'abarwanashyaka mbese itorero ryacu ndashima Samuel Ndamira yatubereye umubyeyi atubera umuvandimwe aratwubakira aradusasira aranaturyamisha imana ishimwe cyane Samuel turagukunda sinzi ukuntu nabivuga nubwo ukunda bose ariko ujye umenya ko mu rugo hano turagukunda abana baragukunda n'abantu badufashe wibarishe Samuel ku urasana rya jambo ry'imana ivuga ngo mpagurukije mukungu unyicaza n'ibikomangoma urwana ishyaka rinini cyane sinzi ukuntu njya mbivuga nzongera mbikubwire ubundi imana ishimwe cyane nkunda kuri umuntu mwiza kandi ugira imbabazi kandi wakira buri muntu uwo ari we wese imana ihimbazwe imana nkunda hari abagore turi kumwe mu kibina niba bagihari niba batashye sinzi niba bagihari abagore dufatanyije ikibina niba batashye niba bahari nibaze hano ndabinginze niba muhari nimuze hano ndabinginze mvuga impamvu twabikoze imana ishimwe cyane ndagushimye bambe kere niwibare cyane wibare kunkunda nshimye flora yatashye arahari yatashye kere niwambe wibare kunkunda bambe ndashima barumuna banjye baturutse i rwanda n'abasaza banjye bambe sabiti na cyama na shyaka bambe nimwongere muhaguruke bari ku mana sinzi ukuntu niba nzabibagirwa nta nubwo nzabibagirwa ariko bambe kandi murabizi ko nanjye ndwara ishyaka nta muntu w'iwacu ujya ampamagara simwita nta n'umuntu w'iwacu ujya ubabara ntitubabara iyo umuntu w'iwacu ababaye ndababara kandi ntabwo ari mwe mwenyine iyo umuntu niyo aba duturanye iyo ababaye akambwira turababara imana ishimwe bambe mukomeze mu nkunde namwe ndabinginze kandi mukomeze muba barwanashyaka dukomeze turwana ishyaka imana ishimwe cyane aba bagore rero mana mureba ni abagore beza b'abarwanashyaka batera n'inkunga kandi b'abajyanama bicara baricaye bagira igitekerezo cyiza cyo gufatanya nk'abadamu cyo kubakirana cyo kuzamurana cyo guhesha umuntu kugira ngo agire urugo rwiza ategure cyangwa agire inka anywa amata imana ishimwe cyane baricara baratekereza ariko batekereje barahamagarana baraduhamagara baratubwira turicara turaganira batubwira ko tuzajya duhana inka umunsi umuntu yagize icyo kirori cyacu ariko mana ni ikintu cyiza kandi bano bagore bagize icyo gitekerezo ndabakunda kandi tuzakomeza twiyongere tuzongera gutera intambwe kubera ibitekerezo byiza tugirana turaganira bikadufasha tujya inama umuntu ahereza undi ubwenge abagore rero mureba ni intwari zikomeye ndabakunda imana ibongere umugisha mbabazi imana ibongere umugisha rero nshimye umuryango wanjye nshimye umuryango wa bose
nshimye umuryango wawe bambe bose nshimye bose sinzi uko nabivuga bambe basaza banjye mujye munkundira bose rero bose sinzi ukuntu nababwira nyina bagabo ntiwajya kuba abagabo bose buriya nyina agira igishinja cy'abagabo ariko noneho uyu mworoheye nawe akigeraho kigaca bugufi mukajya inama nziza Imana ishimwe cyane bose ni ukuri ko Imana kuva dutangiranye ubuse mbabwire ngo iki bajya bavuga ngo hari abagore n'umugabo iyo bashatse urugo umwana wabo buriza akajya gushaka barabanza bakahukana nanjye bose ubune tujya gushingira umuhungu wacu tuzahukana kubera yuko kuva dushakanye ntabwo tuzi kwahukana Imana ishimwe cyane bose ndagukunda papa n'urwo bwaye ameze nabi ntabwo yampaye nk'iyo kuguha ndagushimiye nguhaye kandi nshimiye cyane njyewe ndagukunda na James Rujoga ndamukunda mani mani bampere umugisha nshimiye mwamikazi wanjye Sande ntantigeni ntakugisha ndabakunda nubwo ntajya negerana nabo cyane ahubwo ndabizi ndanabazi nanjye nimwumva mumenye ubwo ngubwo tuzongera twegerana cyane Imana ibahe umugisha nshimye n'amabukwe nshimye muramu wanjye Gestase Bambe Gestase sinzi ukuntu nayivuga murerwa Bambe uzambwirire muramu wanjye Rwamanzi nanjye ndamukunda nubwo tutajya ubundi ngira ngo yenda ninjye uzabona umwanya nkajya kumusura ni umuntu udakunda kugenda ariko nzajya kumusura uzamubwire utaragushimye Imana iguhere umugisha umukobwa wanjye wa Rutagarama na Rutagarama Imana ibahe umugisha wambe najya nkunda kugira amagambo ariko iyo ibintu bikurenza amagambo urayahina akaba magufi kubera impamvu y'ibintu kugira bite kurenga ndareba twagiye hirya no hino niba munyumva mwese umwami jime n'umucyara wawe mugaricyaha uyu munsi ni ugushima ni ukunezerwa ndashima cyane abaturanyi imbere y'ibindi byose kubera yuko iyi si yacu nta kindi twabanye kubana neza ubujura mwumva hirya no hino hano ntabwo uhari kudahuza hirya no hino kuri hirya no hino hano ntabwo uhari ndashimira Imana buri muntu dutana umwanya ampaye igituma mbivuga birambabaza cyane gusanga umuntu ari inshuti y'undi ari umuturanyi w'undi badahuje baturanyi banjye ndabashimiye uyu munsi imiyaga iratuvangiye ariko nubwo ituvangiye ntibijya bibura ikimenyesho Imana aba yateguye kugira ngo banyumve ni mwebwe kandi ibintu byose byo mukora ntawahindura imigambi y'Uwiteka ariko ikintu kinejeje ni ikintu kimwe abaje hano mwese umuntu wateye intambwe akaza aha ngaha Imana imuha umugisha uyu munsi ni ugushima ndashima Imana gusanga umuntu twatandukanye muri iyi si muri 99 na n'uyu munsi tukiri hamwe bivuge yuko ntabwo ari njye mwiza nangwa se nawe ntabwo ari we mwiza uretse yuko ari imbabazi z'Uwiteka ndashimira umushumba wanjye niba yagiye Patrice ndagushimiye nagukunze utaranashumba naje hano nsanga uwo munsi waraye nabi nguhereza nk'icyo gihe nyine Kagarama kuvana ubwo na n'uyu munsi inshuti yanjye n'umuryango wawe noneho unshumbye bakarusha ndabashimira abantu b'uyu musozi ariko se ubu navuga ndemwerekane ko mpindukira nareba aha nkumva byose
umva ndi uvuge runaka nkavuga runaka nkavuga runaka tujye ngiye kubavuga mwese ko twarara uyu munsi nari ifite imihango ibiri gushimira imana ku itorero no gushimira imana mu rugo rwanjye ntahinzwe ndashimira imana ko yabikoze kandi ndashimira imana yuko yaduhaye umunsi mwiza kandi ndashimira imana yuko buri muntu waje hano n'umwashyikiriwe ndashimira imana kubera abaturanyi kubera impamvu nyinshi abo bantu bamureba ahangaha ni inshuti zanjye ariko ubwo ari inshuti zanjye nk'ubu kuri iyi saha kanguhereza icyo kureberaho umukecuru mama wacu na gisheja bazanye inshuti zabo inshuti zanjye zose umuntu yabaga ari inshuti yanjye akazana izindi eshatu akazana izindi enye gisheja yambaje ati se abo kwa mudamari bahuriye ite nawe nabo ngabo ni inshuti zabo bariya abantu n'abasizwe na muri isa bambere inshuti neza uyu munsi wabonye ko banahibukwa uyu munsi ni ugushima ndashima imana si imbaraga uretse ko ari imbabazi z'uwiteka ndashimira imana yaturinze hari ibintu mba ncaho data yatubyaye turi abana batanu turi abahungu babiri n'abakobwa batatu hapfa umuhungu umwe n'abakobwa babiri nsigaraho na mushiki wanjye abyara abahungu babiri n'abakobwa babiri mbyara abakobwa batanu n'abahungu batanu izo si imbabazi z'uwiteka uwo si umuryango imana ntiyari iwugaruyeho ndashimira imana ko yanshoboresheje ntabwo ari imbaraga zanjye uretse n'imbabazi z'imana ndashimira imana imirundi yo ntabara kubera impamvu ndashimira imana mu nshuti zanjye njye imana yamaye guhirwa tuva indi mukambere inshuti tugashuti kukambere inshuti tukagendana tugasoza urugendo ndaha ngaha hariho umuntu uhagarara akavuga barabimbwiraga benshi ntazi ibyo bavuga tuganira ntazi ibyo bamenyesheje hanyuma umuntu arampamagara nshyira iruhande arambwira tse ati kuri inshuti yanjye ati wamaye kuri izo sene isene se bite mushuti wanjye ati ubu ntubizi ntuyasimbize isene se zigenda zite ati nta sene baguhaye kugabira abantu ukaziherana none uyu munsi akaba arizo ukoresha ibikorwa na n'ubu bakikongera izindi se banyongera izindi bate ati ubu ngubu atwereke ko twumvise ko batubwiye ati baraguhereza isene ngo uzihe abantu warangiza wowe ukaziherana ukazikoresha ibikorwa ariko njyewe ibikorwa n'abantu izo uvuga ngo isene ndabona ni mwe muzima njya gutangira kubaka nari ifite inka nyinshi ahangaha ariko harimo inka mba ndaho ndi mu nzira ngenda nava mu nka nkavuga ngo se mubwo yakaduduri ko ntayibonye nagera mu nzu nyirijoro nakwicara nkibuka izo nayigurishije nazo nazigurishije ari inka cumi nkumva umutima nibwo wibutse kandi ubundi nagize nti nabyibagiwe uwo mwana akadudura arahangaha akadudura arihe hagarara uwo mwana yamaye inka mubwo agiye kumama inka y'igitangaza inka nini nkuru iraza igeze hano iba inka y'igikoko iba umutwe w'inka nagurishije inka nyinshi mazima kari babwe iyi nzu itwaye impfizi umunani ariko ntabwo nazitekereje cyane nk'iyo nka y'uwo mwana ariko wakumva umuntu akubwira
bikagushobora kandi ubwo ngiyewe mwebwe ubu mwebwe kambasobanuri kuri iyi saha hari umustwanje bihigiye tuganira ndanezerwa hagarara uwo mugabo urora iyo tuganira arankomeza akananganiza hari ubwo mbwira kandi atariko nawe mu bagabo uravuga ngo uri umugabo se kubera iki ati se twe ko twiyubakiye wowe bakaba barakubakiye nagera hirya ngasanga ibyo avuga ari ukuri njya gutangira kubaka iyo nzu yo murora munyakazi yemerera mvuga ya ndashaka kugira ngo mubyitegereze n'abandi bajyaga bambwira ngo ibintu by'iyi nzu ntabwo ari iby'inka mubimenye uyu mugabo ni isuti yanjye napfushije umwana arababara azana agakumiro yose yisuka bayanje baravuga se umugabo ko tugenda nawe mu nzira tukareba ari umugabo ko twagezeho tugashaka urugo rukabura ndaho ngaha neretse muri katanabirwa arambwira ati se uri he ndi katanabirwa ati ndagushaka mu rugo irukanka ni umuntu nkunda mu buzima bwanjye ndiruka mvuga agapiti ndaza ngeze hano hashize umwanya ngiye kurandefise iturutse hariya yavaga busiya ica tororo izana ishaje ijana na mirongo itanu za siminti zazanywe na mungu sabare saba ndamubaza se siminti ni izi iki ziravahe ati nkubimanye ati muze yajya ngo nyiwe ziretaha mbwira abakozi baba mu isitoha bararagamo dushyiramo ishoro za siminti ijana na mirongo itanu ni nyinshi ishoro zakurijemo no kumena ikidongo ntabwo yagarukiye aho ngaho yazanye n'abagabo be barimo mushomesa banyongera miliyoni eshatu uyu munsi ubwo ndaca muri make kubera yuko amasaha uyu munsi ejo yaraje arabaza ngo harabura iki ndamubwira nti se harabura iki ngiye ndabikora buhoro buhoro ati ni nyenda n'imibiri kinkwenda abantu dushware utakora bajeti y'ibitoki biri hasi y'igana kandi soda ni nyenda igana ikimasa niwe wakizanye ibitoki ijana niwe wabizanye inkoko cumi n'ebyiri niwe wazizanye ashyiraho kureti cumi n'eshanu hanyuma hariho undi wo bita ntamuhanga ntamuhanga avuye hano ntamuhanga uyu murora sibyo icyo namuvugaho uyu mugabo namuhawe n'uyu inzu igeze kuri bimu nibereye kampala mu bizinesi zanjye injiniya arahari injiniya yanyubakiye haguruka injiniya bose bakumenye bamenye uko ariwe niba warubatse nabi bakwimakaze niba warubatse neza baguha akazi uyu mugabo niwe wanyubakiye kandi nagusezeranyije ko nzaguha inka zashizeho ndaza kuguhinga uyatera isima ateye isimu arambwira ngo amabuye nazanye tripu cumi n'enye ngo izo ntabwo azikunze ngo arashaka amabuye matoya ngo niba ari 14 ngo niyo ashaka
ibuka ndi Kampala icyo gihe nari ndi nebe nerero uyu nguyu ndamubwira uzi kibayeho ataa injiniyeri arambwira arashaka amabuye kandi sinzi iyo bayagurisha sinzi iyo bayakura yashake njye ndakwishyura ati urabizi kuri mukuru wanjye ndabizi neza ati none akuvana iyi saha ati ibyo nakoraga byose ndabihagaritse ayo mabuye ataraboneka kuva udahari nanjye ntacyo nongera gukora amabuye yakuye gakumiro akura trip ebyiri nizo zasutse bimu yose amaze kuzikurayo ndamubaza se ko mfite akazi kenshi Kampala ngo isene zingahe ataa ati sene wa nakoresheje nzikubwiye naba mwiba kandi uri mukuru wanjye izo sene sinshaka n'imwe nanjye ndubaka ko ndubaka ibyacu ntabwo byagarukiye aho ngaho aba bantu bose bo mu rugakumiro district bayihagaritse uyu munsi bari bafite urukiko meya yaruhagaritse aravuga ngo uyu munsi na chairman of C5 chairman of C4 yemerera ukaki vuga ya uyu niwe chairman of C5 wa district ya gakumiro ninyenda nchara bataringa ya oja uyu niwe vice w'uyu wa district ya gakumiro uwo mudamaza ninyenda mucyara safi kambucha ayemerere haza ninyenda y'umukene abaro mwija ninyenda mucyara munyakazi aja ninyenda mucyara forest kambucha aja mushomesa ninkwenda mucyara utamuhangarika yaha koga kenshi abakantu kake mwene abantu bakakumira mu ijo murundi gumwe ngambo murundi gumwe mpendero murundi gumwe murugiye ya zumunanka nza kuri hari ni just mugira muti uyu mugabo munyakazi yahamagaye state minister Fred Byamukama arambwira ati ndenda nguze uramutse boss mumenyane twahuriye kwa nta muhanga arambwira ati cyo naguhamagariye nenda ngo uramukaye n'uyu mugabo umenye ngo ni inshuti yanjye ibyo azazagira uzamufate icyo azabashaka icyo ari cyo cyose uyu yaragikoze uyu mugabo bamwita Karegeye aba bose buriya ni inshuti kandi ni umuryango umwe uyu nguyu ni mukazana wuriye kandi mukobwa w'uyu uyu musomesha yaranumagara mbere ati ndashaka kugenda nawe ati ibyo mwana ndende nawe uyu munsi arambwiye ngo mwahinga we n'umugore ngo kandi ayihaye nanjye n'umugore mukamwange we namuhanga imodoka yazihagaritse gukoresha ataravuga ati ntabwo ushaka imodoka yagiye gutsimbuka kugera imirimo ya bosi itararangira ejo umunsi w'ejo imodoka yagiye kwenda ibyuma yagiye kwenda ibitoki yagiye bukwiri kuzana abatetsi uburiri abagarurayo kubera imbaraga z'aba bagabo bo mu rora chairman of C5 ni gusima bwo kunda munyakazi kandi nawe ni gusima kunkunda mucyara kambucha ni mutarisibwa forest kambucha safi kambucha uyu ni mucyara wa kambucha forest kambucha ntiyashoboye kuza ariko ni inshuti yanjye cyane ararwaye uyu nguyu ni umucyara wa safi kambucha uyu yarambwiye ahambwiye ati byanze bikunze ngomba kujya iwawe byanze bikunze ndashaka kugera iwawe
abishyiramo n'umugabo, umugabo uyu nguyu niwe Sarongo Safi Kambuca, imirimo bayihagaritse. Hariho umuntu w'amani uwo bita Papa Queen, uyu nguyu niwe mobarayiza w'aba bantu bose niwe ukora imirimo yose. Afite umugore bita Mama Queen, uwo mugore ni umuntu ukora imirimo ikomeye. Uyu aba bagabo murora aba bose ndabavuga ntinya Imana, ni inshuti zanjye zirankunda pe kandi nawe ndabakunda. Umwambika mu ndigaruka mu mishwa, uyu nguyu yaravuze ngo we ntabindi afite, afite inkoko 12 afite inkoko zirenga 5000 atarashaka gutwara 12 buri umwe agiye n'umwana agiye n'umugore ubera mwana wanjye. Uyu ni umucyara, uyu ni umucyara wa Munyakazi, uyu ni umuntu unkunda, ni umuntu bagenzi ndabashimiye mwena mwebare Semana C5 wabare mwena abantu ba rwose ayibande. Uyu mugore w'umurara niwe muntu uba iyo turi mu rukiko niwe usobanura buri kimwe cyose mukamakomeje. Ndabashimiye mwibare musubire mwicare mwibare ku nkunda. Ndashimira abantu mwese umuryango wanjye ndabaheruka kubera yuko mwebwe turi iwacu. James Ukino waravuze ngo ntabwo ukiri inshuti uri muri amuhaye, ndagushimiye n'umucyara wawe. Elisa Mugarura ndagushimiye. Ubu natangikira hehe? Aho ngaho. David uyu murora ndagenda ibintu byibuka byibuka barika bari bukwiri kuri Arufa baravuga ngo mu basazi ba ndere bosi ni umusazi ngo kubera yuko yatera ibyo atazarangiza arangije arabyumva biramubabaza. Bimaze kumubabaza aranterera arambaza ati hariho iki se kubera iki? Ati kubera iki uri umusazi. Ndi umusazi ne? Ati kubera iki utari ibyo utazarangiza? Wese wabwiwe n'iki kutaraza kundambura kutaraza kunsura? Ati ejo abavuye iwawe baravuze ngo watera ibyo utazarangiza, ibyo bizu byo kurya inka z'abana bakabura kwiga urashaka iby'iki? Hanyuma se ati nagusabaga mu gitondo byuka kare uze hano nguhe 5,000,000 uvuye mu nka z'abana, koko David ubwo niwe ahagaze? None Musa neza sindazimuha, ndakubwira wowe mugore we arambanza 5,000,000. Hagarajyase mushuti wanjye atarimo ntiwavuze ariko azavuga ejo. Uwo niwe mukama wa kiremba kiriya kiri mu nka ziriya z'inyuma kwa batondana? Yarahagaze arambwira ati waba wenda babara mwoherereje inka Jase. Uyu ni umugore wa Karemera. Karemera ni isiti yanjye, duhanye inka Mushanju. Uyu munsi Karemera muhungu ahagarara umwana wa Karemera. Karemera atanze inka, murumuna we atanze inka, bazanye inka ebyiri. Koko ubwo si ugukunda mwa bantu mwe? Jeffrey Nasani inshuti yanjye cyane, wambwiye amagambo abiri, warambwiye uti mu bintu uzakora uzihangane kandi ikindi uzirinde umugayo. Sinuvuneraga simumbwira uti hari umuntu wakundegeye ikimenyesha iryo jambo wambwiye nararize. Mwana ukumuca
Jeffrey ndagushimiye hagati y'abantu bose mushimiye ko duturanye neza ntabwo ndamara umwaka ntacyuye inka mu muryango wawe buri mwaka mbanyura inka mu muryango Imana iguhe umugisha bagenzi hari ibintu bibiri ngo niba ari nde wabajije undi arambwira ati umwanzi n'umukunzi azamubwirwa n'iki umugabo undi aramusubiza ati aha icyo cyonyine ati uzakwimira inda niwe mwanzi uzaguhera inda niwe mukunzi wa mbere samwiri ubu se nkuvugeho kandi mvuge kubera yuko uyu niwo mwanya dufite ninjye wabanje kwimuka nako nyiri n'umwana ubwo muvuga ngo ndi bosi wangize bosi n'uwo yampaye inka eshanu nzitwara i Rwanda impfizi ebyiri za Musa muramu wawe impfizi yawe ya gatatu Rugabo inyana Kagabo ya Simeoni n'inkagaju ya Simeoni nzigejeje i Rwanda icyo gihe twari tukiri mororo nzani sene uje kwishyura arambwira ati uri umusazi ati umukene si uko yishyura ati umukene ukuntu yica atwara nujya ubona inyungu ujya wishyura nutayibona uzibike baba bafite bukene iki niwe mukene genda ujye gukora samwe niwe muntu wambanje inka mu buzima bwanjye inyana kasha niwe muntu wambanje inka samwe ndagukunda ikintu kwibagirwa kivuga ndibuka ijambo twavuganye njya kwimuka turi babiri nako twari batatu twari na hayireti bagenzi mumbabarire kubarambira samwira arambwira ati urimutse uzarinde ibintu bibiri uzarinde kwitwa cyanaka cyangwa cyene naka ati bisigaye insi zakorohera niba waramishiye samwira warabyumvise imana imbabarire ariko ndumva naragerageje nkuko nashoboraga nahenda umwana w'umuntu njya gutangira kubaka naraje nabikubwira urambwira uti wowe utinyuka ibikomeye njye sinabijyamo maze kwimuka ngeze nambwira iryo jambo samwira aje kunsura nibwo yemeye kwimuka kuza cyenkwanzi yari amaze miliyoni cumi n'imwe niba ubyibuka samwira ubara neza yitorora iyi nsi ashaka amataka samwira aje kunsura tuganiriye ndoye tuvuganye arambwiye ati mfemfe nzize wo kubera urukundo ngukunda samwira ntihakuguye neza aho kaba wowe njya gutangira kubaka ubwo bumva mbabwira ibi ngibi mbimubwiye arambwiye ati niho utinyuka ibikomeye akubita ikimasa arakima arambwiye ati inyana yimwarira umugore wawe kuko ndabizi aho zigiye kurangira kubera yuko niko ubigenza amereza imwe ebyiri nako nazanye imwe eshatu amereza ikimasa arambwiye ngo nyizanire umusaza wo bita hitiri akubita ikimasa nyigurisha miliyoni imwe n'umutwaro ikinani akubita inyana arayimereza nyizanire umugore wanjye ntabwo yagarukiye aho twicaye tuganira ntatse atera imitwaro mirongo itanu arayimpa ariko niwumva ibyo wavugaga byongeye ntekereza mbega ko wavuze ukuri ndaho ngaho byananiye byashoreye byangiye mu ijosi nk'uko babivuga muhungu wa munyakazi narananiwe n'ibirahure arambwira tujye Kampala ikirahure kiriya ntaho twakagikwiye bakoreshaga mu fagitori n'uwari uhazi njye sinari imazi umugabo arabikoresha arabimereza turabizaza tubishyira mu nzu izo ni imbabazi z'uwiteka ubwo bikiri aho ngaho byanize
Jimara, yemerera Jimmy. Uwo mugabo nyirivuga nzi ngo isene ni nyinshi afata miliyoni ebyiri arazima. Muramu wanjye we barukwemerera kwaho. Ndabashimiye abantu kambarekera, kashimira umuryango wanjye. Antigen ndagushimira. Masenge ndagushimira. Ibi byo turi byose ibyo twivuga no kugira dute. Ni impamvu zo kugira ababyeyi bakabahana bakakubwira ngo ihangane. Ibintu ntabwo byoroshye. Hari umusaza nuko atajeho bita kajya. Hari umusaza bita kajya twari Kampala aratubwira ati umuntu ni we wiyita izina kandi akongera akaryitaba. Ati turi muri Kampala muri Rufura ati ariko muzirinde kwitwa amazina tukongera tukayitaba bamaze kwiba ku muntu miliyoni 25 yagiye n'umugore. Ariko uyu munsi ntiyaje umusaza uyu munsi nawe yaramani. Hari umusaza bita Ruzindana twari mu modoka tugendana arambwira ati ariko boss ugerageje ibintu byose turagushima ariko uzihangane imana kuzamura wagereje ukayitera umugeri ubwo se ntiyamanye. Ntabwo nabura gushima abakwe banjye baracyahari cyangwa bagiye tinko bara kubasima urunyarwanda ntabwo warwumva. Tinkubura kubasima abo kuba mukankurira muri mugwa mani mwashwero gwishye bwanje hati kuri nimbo nabona nabwo konka mwena mubureberaje mubagurire za moto kandi gwe mvuga mukakora muri mugwa mani mwe bari haza hina nuna hirente mwemerere nabashije abanye mwemerere mwena mwemerere nabashije abanye. Umwasanguwe abo nibakwe banje nibakwe ba mushiki wanje. Uwo yarize yambara diguri arakora. Uyu yarize afite diguri ni uvunura ru China mu Uganda yose. Uriya ni manager wa banka. Uwo mukobwa ni Nema nawe yarize yambaye batagenda batampaye sene imwe mwebare mushitame. Ndashaka guhamagara abana banjye mwese muze hano. Abana banjye. Abana banjye nibaze hano. Mr. Jimmy. Yemerera no mucyara wawe. Nawe haguruka. Uyu ni mushiki wanjye. Uyu ni mukuru we. Uyu ni umugore w'uyu. Uyu mugabo niwe transporter wa NRM Uganda yose. Ni mushuti wa Rwamuga. T-shirt ni wayibonye. Ariko ibi nankoreye aho bikomeye nubwo naba ndi hehe ntera gasimu. Natera gasimu akambwira ati mukuru ati wo tategana ati kanzo banka idacika 10 zikaba zagize konti umwami Jimmy nakusima mukamanje nabuto utakwingana konka nanye ningusima abo birunge byo kunkorera. Uwo uriya ni ukura abana ku ishuri akunda abana. Aba bana hariho ari heshaka abana nabahamagaye bose bari hehe shaka agiye kuvoma ziravuga bazamuna ziravuga bagenze ndabashimira imana Jimmy Stama konka we bari mnonga ndiye chairman usipe vogo mushije munywano mushye no muntu wa movement mnonga na mayori. Yes abana bose bari he yagiye ndashimira baramu banje iyo shaka mwibare kumbera ishuti nziza mwibare kunkunda. Ejo bundi hatwa twatashye ubukwe bwa muramu wanjye sabiti hagarara tugezeyo tubaha inka 10 numva ndaruhutse. Uyu munsi
mwaje mwese numva muranyituye sabe tagara uwo ni muramu wanjye ariko ntabwo ari muramu wanjye simbaranga muramu wanjye uwo ni umuntu umbabare kubivuga ufite isene zawe ntabwo yari yaba ari aho atambaje njya kugura amabati isene ngezeyo nsanga ibyo nabaraga siko bimeze ntiyisimo amamiliyoni icumi ejo bundi ubukwe yafundirije ndeba ibintu bitaratungana amaje ategereje ashyira ku isimo miliyoni ebyiri sabite ndagushimiye mu banyu ariko imana izamereza umutima wo kwibuka nayo kwibagirwa kubera ko abantu benshi tubagiriye neza baranze bakatwibagirwa imana izaba umutima wo kutibagirwa ko imana iguha umugisha yicaye urubyaro rwaje aba ni abana banjye uyu ni muhungu wa ndanira nawe ni muhungu wanjye yaje hano mike ndagushimira imbere y'abanyu samwiri uyu nongeye kumwuba yaje ejo ageze hano atandika n'imirimo naryamyeho isaha munani nicura ngeze muri numva bidatunganye ndabyuka mbyutse nsanga umwana arahagaze ndavuga se ko nshiba wenda ndaryamye umwana aricaye ndababyutsa bose barajya mu mirimo bageze mu mirimo nibuka yuko uyu kuvana isaha zingahe atararyamaho ndamubeshya ntabizi ni imirimo iratunganye vuba tugenda tujyane mu buriri turagera tujya mu gitanda tugeze mu gitanda se kubera icyo ati ni niyorosa ndasinzira cyane se kubera iyorosa ntusinzira cyane ngewe nakangutse sinzi njya gusinzira aranga toya araryama mbonye aryamye atwara n'udutotsi musigaho ndabyuka njya mu mirimo bibare ibyo ni muhungu wanjye n'uwandamira kare gahaze uyu mwana ni muhungu wanjye ibi byo mureba twubaka hari aho biva anti bibare kugira inshuti nziza njyewe bataringa yari inshuti yanjye cyane najyaga ndeba umugore we ngumva ngize ibibi nkabazi ngo ntakinyibuka none arambwira ati nanze kujya kumuzindura ngo uhaye inka numva ngiye kongera andi shuti y'abana bataringa bagaruke mu mwanya wanjye na se twicaye tuganira haguruka abantu bakurebe none nk'umugisha bataringa yari inshuti yanjye ngewe ndi umuntu sinzi ukuntu niba ari ngewe ubikora niba ari imana yabikoze ndi umuntu wajya kujyaho ngiye nubwo n'andi mu bantu ntabwo njya nkunda kujya inyuma tugiye mu gacyiko ka icyo gihe twari turi na nuza na bukenya bataringa yankunda cyane sitani mutwara vuba ariko ndagushimye imana yo mu ijuru izamfashe nzi n'abana ubu tugiye kwegerana ubu nakwegereye wibare kuzana inshuti nziza uyu mwana ibyo navuga byo mubona ibyo dukora hari ibintu imana iduheramo umugisha nyiri mu kontrakiti z'amadamu nari ifite umwana twakoranagaho bita kayitare ari inshuti yanjye ijana ku ijana arangije arapfa ndababwira ni sindi ubahereze inka ikagurishwa ikishyura amabanja cyangwa igakora ibindi cyangwa igahera umwana itama imwe nzamwigisha aho ubushobozi bwanjye buzananirwa kubera yuko sinavuga nzamwigisha mpaka abantu barabivuga ntibabikore ndashimira imana ko ntibishoboye uyu ni muhungu wanjye aka ni gakobwa kanjye haguruka hagarara wowe ni mushiki wanjye aka ni gakobwa ka mukuru wanjye urumva nawe ni umwana wanjye garuka hariya uyu ni mukobwa wanjye ninjye umwigisha nyina isi ni muramu wa mukabanjye aka nako ninjye ukigisha uyu nguyu ubwo wumva avuga ngo barashima ngo aranshima kubera yuko nemera nta yindi mpamvu harya se mu mwaka umwezi mu mashuri angahe
yari mu ishuri ari head boy ni giraci ishuri ryo ari head boy riri he ha reka vuga ibikorobero byawe arangije eta ari head boy ngo batekere ibishyimbo niba byari bimeze bite bakubita ishuri bamenagura ibirahure babimaraho baba bo kumwica baranje bamaza ngo nuwande ngo nuwa boss ndagenda uwo mukura yo mushyira murindi mugejeje murindi aravuga ati sisubirayo atera nacyo bigisha niba ari ukwiga niga niba ari ukuragira inka njye kuragira inka ndagushimiye kubera yuko ibyo nagushyizemo warizume icyo gukora ejo bundi waratsinze muri makeri uriga uyu ni mukobwa wanjye niwe mukuru mu bakobwa araje certificate y'ubuganga ubu ni yakivari yakora intake araje kwiga uyu nguyu niwe muhungu wanjye mukuru ndi ubuzima bwanjye mbazi ngo umubyeyi n'umwana agomba kurya agahaga akangiza akagira icyo asigaza agihari kuva uyu nguyu njye ngiye mu byo kubaka business za Kampala navuze singiye kurwara stress indwara za pressure zo nafite nabirekuriye uyu ndamushimira yuko kuvana icyo gihe ntabwo ndamenya niba byarahindutse cyangwa ntibyahindutse ariko ubuntu bakiri imyaka itatu ntakirabura ku kawunti nk'uko byagendaga uretse ibyo ofisi n'ibyo ntongeye kugaruka bo singiye kwirwaza pressure ndagushimiye uyu nguyu arangiza certificate y'ubuganga ubu ni doctor ari yarajya ku diploma Mbarara University uyu nguyu umuntu agira abana akagira inshuti ye y'inkoramutima uyu burora uyu niwe kavuyo ibyo nanga gukora ni namubwira ati genda umubwire password ejo twari hariya twicaye baramamagara nanga kujyanje aramubwira ati genda umubwire ko mushaka ndamubaza niwe ushoreraho uyu urora niwe muntu unkunda ijana ku ijana turi ku ishuri ajya gufunga ntashobora gufunga nta kintu anzaniye ubu ishati nambaye niwe wayiguze anegeka yuko ku munsi mukuru n'ahari abantu benshi ariho azajya yambara ngo nicyo akunda niba yarayiguze igihumbi niba yarayiguze zimwe sinzize ndagushimye umwana kuje aka ni gakobwa kanje kari guha karindwi kuje uyu baramubajije ngo uruwande ngo ndi bucura ngo witwa nde ngo ndi uwa papa uyu niwe bucura uyu nguyu ni mukobwa wanjye abaha ariza arangije yambaye diguri mu mashanyarazi abura akazi nshyiraho imbaraga ubari rukungiri contract bamuhaye Masaka na Kampala uyu murora ni mukobwa wa muramu wanjye niwe muntu ukunda nyirasenge cyane twabanye akiri uruhinja arigararangizana n'ubu ngubu harava uruhande rwanjye ngabire ndagushimiye kutubera umwana mwiza uyu wo murora uyu ni murumuna wanjye ni inshuti yanjye ni byose baguhaye inka nyinshi uyu munsi ngo uhaye ikimasa cyo kuzishyiramo
ndashimira abantu banyihanganiye n'inshuti zanjye, ndashimira abantu batigeze bahaguruka, ndashimira mushiki wanjye bayo hano.